Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ni umwanya kandi w'igiciro. Umwanya mwiza, ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana riratwubaka. Ijambo ry'Imana turarikunda. Ntabwo turi butinde rero uyu munsi turaganira mu minota mikeya. Ariko reka tubanze dusenga Imana. Mana turagushimye kuba umwanya mwiza tugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya wo kumva ijambo ryawe turawukunda. Mana duciye bugufi imbere yawe ngo ijambo ryawe rimanukane imbaraga, ritwubake, ritwungure imitima yacu. Mana turayiguhaye kugira ngo uyoborwe nawe. Ducishwe bugufi mwami no kumuha icyubahiro cyawe. Reka Mana utwigishe icyo ushaka kutwigisha. Ijambo ryawe rigeraho ridukura naho ridushyitsa, rishora imizi, ritubere urwego, rutugeza iwawe Mana. Ni ukuri ijambo ryawe tuzi ko ariko kuri, kandi nitumenye ukuri nyine ukuri kuzatubatura. Ndinginze yo kugira ngo benshi babaturwe n'ijambo ryawe, benshi bamenye ukuri, abantu bave mu butamenya, abantu bave mu bujiji, kuko ijambo ryawe rivuga ngo abantu bawe bishwe no kutamenya. Mana ndasabye cyane kugira ngo abantu bajijuke, bamenye ijambo ryawe, bamenye ukuri, kandi nibamara kumenya ukuri bakugenderemo. Urakoze rero mwami, ngaho dufashe Mana, aba ari wowe uvuga ngembe igikoresho, nciye bugufi mwami. Ntabari njye ahubwo izina rya ryo rishyirwa hejuru, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni icya mbere. Turahera ku murongo wa gatanu, tugende tugere ku murongo wa 25. Gusoma ijambo ry'Imana mu buryo burambuye, tukumva icyo bivuga. Ni wo muhamagaro wanjye, nuko nguko nyine Imana yabimpaye kugira ngo ijambo ry'Imana rijye riba muri twe rigwiriye, kuko iyo ijambo ry'Imana riba riri muri twe rigwiriye, riturinda ibicumuro. Dawidi niko yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ijambo ry'Imana rero niryo rijya ridufasha rikaturinda gucumura, rikaturinda ibyaha. Tujye dusobanukirwa. Iyo dukunda ijambo ry'Imana, iyo dukunda kuryumva, iyo dukunda kuritekerezaho tukariha agaciro, tugasenga kugira ngo Imana iduhishurire icyo ishatse kuvuga mu ijambo ryayo. Iyo tubayeho ubuzima nk'ubwo ngubwo bwo kugira inyota y'ijambo ry'Imana no gushaka gusobanukirwa byinshi, no gushaka cyane cyane kurishyira mu bikorwa, no gushaka cyane cyane gukora ibyaryo, aho niho turindwa, tukarindwa ibicumuro, tukarindwa ibyaha, tukaba amahoro, kubera ko ibyaha bibuza amahoro. Nta mahoro y'umunyabyaha ariko ijambo ry'Imana rivuga. Nubwo abantu bakora ibyaha nkana, nubwo abantu babyivugutamo, ariko nta mahoro bibaheje. Ariko iyo umutima wawe wera nta kigucira urubanza, uba ufite amahoro. Ijambo ry'Imana ryo ridushoboza, rikaturinda ibyaha, rikaturinda gucumura, tukaba n'amahoro, tukigirira amahoro. Imana idufashe. Tugiye kubasoma rero muri Luka 5. Muri Luka igice cya mbere duhere ku murongo wa 5, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo marayika ahanurira Zakariya ko azabyara Yohana. Ku ngoma ya Herodi umwami w'i Yudaya hariho umutambyi witwaga Zakariya wo mu mugabane wa Abiya, wari ufite umugore wo mu bakobwa ba Aroni witwaga Elizabeti. Bombi bari abakiranutsi imbere y'Imana, bagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana byose ari inyangamugayo. Ariko ntibagiraga umwana kuko Elizabeti yari ingumba, kandi bombi bari bageze mu zabukuru. Ni ukubwo Zakariya yari agikora umurimo w'ubutambyi imbere y'Imana, kuko umugabane we utahiwe n'igihe, ubufindo buramufata nk'uko umugenzo w'abatambyi wari uri ngo ajye mu rusengero rw'Uwiteka kosa imibavu. Muri icyo gihe cyo koserezamo imibavu, rubanda rwasengeraga hanze. Maze marayika w'Umwami Imana amubonekera ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Zakariya amubonye arikanga, agira ubwoba. Ariko marayika aramubwira ati, "Witinya Zakariya, kuko ibyo wasabye byumviswe. Umugore wawe Elizabeti azakubyarira umuhungu, uzamwite Yohana."
azakubera umunezero n'ibyishimo kandi benshi bazanezererwa kuvuka kwe kuko azaba mukuru imbere y'umwami Imana. Ntazanywa vino cyangwa igisindisha cyose kandi azuzuzwa umwuka wera uhereye akiva mu nda ya nyina. Benshi mu Bisirayeli azabahindurira ku mwami Imana yabo, azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bwa Eliya, asanganye imitima yabase n'iy'abana n'abatumvira Imana, azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi ngo ategure ubwoko bwatunganirijwe umwami Imana. Zakariya abaza marayika ati, ibyo nzabibwirwa n'iki kandi ndi umusaza n'umugore wanjye akaba ari umukecuru? Marayika aramusubiza ati, ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana kandi natumwe kuvugana nawe ngo nkubwire ubwo butumwa bwiza. Nuko dore uragobwa ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza umunsi ibyo bizakuberaho, kuko utemeye ko amagambo yanjye asohora mu gihe cyayo. Abantu bategereza Zakariya batangazwa nuko atinze mu rusengero, maze asohotse ntiyabasha kuvugana nabo. Bamenya yuko hari icyo yerekewe mu rusengero, akajya bakira amarenga akomeza kuba ikiragi. Iminsi y'imirimo ye ishize asubira iwe. Bukeye umugore we Elizabeth asama inda, abihisha amezi 5. Aravuga ati, uku niko umwami Imana yankoreye mu minsi yandebagamo ikantetura mu bantu. Twakira ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana kandi ni ijambo ririmo inyigisho nyinshi. Ni ijambo navuga ngo rikomeye, rifite icyo rishaka kutubwira kuri uyu munsi. Mu by'ukuri bamwe bari basanzwe banariza, ariko nk'uko nkunda kubivuga, iyo rigarutse haba hari impamvu, haba hari icyo Imana nanone ishaka kutubwira, kuko ibi ni ibyo kurya by'ubugingo, ni ibyo kurya by'umwuka. Iyo bije rero haba hari impamvu. Imana idufashe cyane. Uyu ni Zakariya. Imana ishatse kutubwira ibye, kubera ko ngo yari umutambyi, yakoraga umurimo w'Imana kandi akawukora afite ikibazo gikomeye cyo kutagira umwana. We n'umugore we Elizabeth bari bageze mu zabukuru, nta mwana bagiraga. Ariko Zakariya yakomeje gukora umurimo w'Imana. Ni ukuvuga ngo ikibazo, ikigeragezo ntabwo kigeze gituma ahagarara gukorera Imana. Ntabwo yigeze acika intege, ntabwo yihebye, ntabwo yaheranywe n'ikibazo. Oya, yagumye mu nshingano, arakomeza mu mutambyi, arakomeza kurira Imana. Ibyo ni ibintu byiza cyane. Ni ibintu byiza cyane kandi ni isomo ryiza kuri twebwe abamenye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Ibi biraduha isomo ryiza cyane ko no mu kibazo tugomba gukomeza gukorera Imana, no mu kibazo tugomba gukomeza gushima Imana, no mu kibazo tugomba gukomeza kubaha Imana, no mu kibazo tugomba gukomeza gukiranuka. Ni isomo rikomeye cyane. Yari umutambyi. Nuko noneho reka wenda tujye ku murongo wa munani. Haravuga ngo nuko ubwo Zakariya yari agikora umurimo w'ubutambyi imbere y'Imana, kuko umugabane we utahiwe n'igihe, ubufindo buramufata ngo nk'uko umugenzi w'abatambyi wari uri ngo ajye mu rusengero rw'Uwiteka kosa imibavu. Muri icyo gihe cyo kosezamo imibavu, rubanda rwasengeraga hanze. Ni ukuvuga ngo abatambyi bageraga igihe noneho hakabaho uwo ubufindo bufata akajya mu rusengero kusa imibavu. Icyo gihe rero ubufindo bwafashe Zakariya ko ari we ugomba kwinjira mu rusengero akajya kosereza Uwiteka imibavu. Urumva ko Zakariya mu by'ukuri yarahagaze neza kuba ubufindo bwagufata ngo ugende ujye mu rusengero kosereza Uwiteka imibavu.
ntabwo ari ibintu byapfaga kwikora gusa nuko imana yabaga yagushimye imana yabaga yagutoranije ikakwitegereza ikareba mu mutima wawe ikavuga ati uyu nguyu iki gihe ni cye cyo kugira ngo nyosereze imibavu kubera ko imana dusenga ni imana ireba mu mitima ni imana itwitegereza kandi ni imana iziguhitamo icyo gihe rero cyari kigeze ngo Zakariya nawe imana imuhitemo ubufindo mumufate aho ari ujya mu rusengero kosereza uwiteka imibavu kandi imana yari ifite impamvu imana yari ifite gahunda imana igira gahunda imana igira gahunda ishaka kugukorera ikintu cyiza ishaka kugukorera igitangaza ishaka kukwiyereka ibipanga neza nibipanga neza ikabigenza neza ubufindo aba ari we bufata ko ari ugomba kujya mu rusengero akajya kosereza uwiteka imibavu kubera ko imana yari twibuha musange imana ishimwe cyane imana igitutegurira ahantu iri budusange mu mwanya mwiza ikaza mukaganira nuko niwe ngo wari utahiwe ubufindo buramufata abijyamo neza n'umutima mwiza yinjira mu rusengero icyo gihe iyo babaga binjiye mu rusengero iyo umutambyi yabaga yinjiye mu rusengero kose imibavu abandi basengeraga hanze ubwo ni ukuvuga ngo habaga hari umwihariko w'imana kumva iyo mibavu yagomba kubihumura neza kugira ibyo ireba uburyo bari gukora uburyo basenga uburyo abatambyi babyitwa ibyo byose wari umwanya w'imana mbese niyo mpamvu rubanda bo basohokaga bakajya gusengera hanze hakaba umwihariko w'uwiteka imana ishimwe Zakariya yari mu bihe byiza Zakariya yari mu mwanya mwiza nabikunze cyane yari mu mwanya mwiza wo gutoranywa ni byiza gutoranywa n'imana ikaguhitamo ikaguha umurimo wihariye ikaguha kwikorera n'ibintu byiza aha Zakariya rero yari mu mwanya mwiza nuko ubwo nyine marayika maze marayika w'umwami imana amubonekera ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu Zakariya amubonye arikanga agira ubwoba wa mwanya mwiza nababwiye imana itegura hari imana iri gusanga mu mwanya mwiza bene data hari ahantu ujya imana ikagusanga imana nibyo iri kumwe natwe iminsi yose imana igenda natwe iminsi yose ariko burya hari umwanya wihariye hari umwanya wihariye wo guhura n'imana hari umwanya wihariye wo kuvugana n'imana cyagiye turi mu masengesho cyagiye twanditse ibindi byose cyagiye twafashe ibihe tukavuga ngo tugiye kwiherana n'imana burya ni umwanya mwiza cyane ni umwanya mwiza mwene data ndagushishikariza uwo mwanya ujye uwushaka wo kwiherana n'imana wo kuba mu mana ugafata igihe ukaganira n'imana ugasoma ijambo ry'imana ukaririmbira imana ugasenga ukabwira imana ibyawe ukihana mbese umutima wawe ukawukingura uwo mwanya ni umwanya mwiza akiri muri uwo mwanya mwiza rero wo kose imibavu urumva ntabwo wapfaga kose imibavu waba ugomba kwiyeza neza cyane mbese kugira ngo imana ihitemo urumva ukuntu nawe byabaga bimeze akiri muri uwo mwanya mwiza rero marayika aramubonekera igitangaza marayika aramubonekera Zakariya ngo arikanga kandi nawe wakwikanga marayika aje nawe wabona ko ari ibintu bidasanzwe mwene data ndakwifuriza kubona marayika w'imana agusanga akuzaniye inkuru nziza imana yacu ishimwe nuko ngo ariko marayika aramubwira ati witinye Zakariya kuko ibyo wasabye byumviswe amina ibyo wasabye byumviswe reka mbabwire bene data Zakariya yahoranaga icyifuzo cyo gusaba imana umwana kuko burya iyo abantu nta mwana bafite icyo cyifuzo urumva nticyahagarara ni ibintu byumvikana barasenga gukorera imana akayota ariko icyo cyifuzo ntabwo cyahagarara mwene data iyo ufite icyifuzo urakomeza nyine ukagisengera urakomeza ukagisengera ugakomeza ugatitiriza imana ugakomeza ukakereka imana kubera ko imana yacu irumva imana yacu irumva imana yacu ni umubyeyi urumva bari bageze mu zabukuru ariko ntibigeze bacogora bahoraga basenga bari bazi ko ku mana byose bishoboka ntabwo bageze ngo baparike ngo bavuge ngo aho bigeze reka turekeraho hari abantu bajya bavuga ngo aho ugeze ngo byaba ari ukugerageza imana oya imana yacu ishobora byose ntuzigere uvuga ngo aho bigeze aha byaba ari ukugondoza imana ngo byaba ari ukuyigerageza ni imana ishobora byose imana yacu ishimwe ni imana ishobora byose
muri wowe ntazagira hanga n'ikintu kivuye ngo hanga hango nabanyigondoje ngahanga hango bya ishobora byose byose naryaye nuko malaika yari aramubwira ati witinya kuko ibyo wasabye byumviswe umugore wawe Elizabeth azakubyarira umuhungu uzamwite Yohana Imana itanga n'izina mena Imana ishimwe uzamwite Yohana azakubera umunezero n'ibyishimo kandi benshi bazanezererwa kuvuka kwe benshi bazanezererwa kuvuka kwe Imana ishimwe kuko azaba mukuru imbere y'umwami Imana ntazanywa vino cyangwa igisindisha cyose kandi azuzuzwa umwuka wera uhereye akiva mu nda ya nyina amen amen Imana nziza cyane Marayika ati ibyo wasabye Imana yarabyumvise bene data dusenga Imana yumva dusenga Imana yumva kandi igasubiza ati ibyo wasabye warumviswe dore umugore wawe agiye kuzasama inda azakubyarira umuhungu uzamwite Yohana Imana itanga izina uzamwite Yohana nk'uko Imana yatanze izina kuri Yesu uzamwite Yesu Imana ishimwe kandi benshi bazanezererwa kuvuka kwe bantu bazafatanya nawe umunezero ni yahandi nyankunda kuvuga gufatanya n'abanezerewe kunezerwa hanyuma tugafatanya nawe kubabara nibwo Kristo bantu ntibagakora ikinyuranyo ngo nubone abantu bishimye wowe ubabare hanyuma nubone abantu babaye wowe wishime oya icyo gihe uba wacitse ibintu niba abantu bishimye nezeranwa nabo ni igihe cyabo nawe icyaba kizaza nubone abantu babaye wifatanye nabo ubakomeze kuko nawe ntuzi ibigutegereje turi mu isi bene data nuko ngo abantu bari hafi ya Zakariya ngo bazishimira kuvuka k'uwo mwana bazanezeranwa nawe bibi ibyishimo ku musozi wose cyama hantu tukahumva bene data Imana itugirire neza ngo benshi mu Bisirayeli azabahindurira ku mwami Imana yabo azagendera imbere yayo mu mwuka n'ububasha bwa Eliya azasanganya imitima ya ba se n'iy'abana n'abatumvira Imana azabayobora mu bwenge bw'abakiranutsi ngo ategure ubwoko bwatunganirijwe umwami Imana ubu niyo kwana bari kuvugaho ngo azaba mukuru azahuza imitima y'abana na ba se n'abatumvira Imana nabo azabazana aha nkahita nkurura hahandi ari kubatiza mu butayu muri Yorodani avuga ati nimuhunge muve mu byaha mubatize wa Yohana wari uwo kwihana ibyaha yateguriraga Kristo ari kubwira abantu ati nimwihane abantu bose bakaza bamusanga mu ngeri zose abantu bose bakaza basanga Yohana bashaka kumva icyo avuga kandi bakihana muhungu mujinya uzatera nimuhunge nimuve mu byaha nimubatizwe muntu wese agorora inzira ye mutunganye ibidatunganye Imana idufashe cyane arabuvuga Yohana arabuvuga ubutumwa ategurira Yesu ngo Zakariya abaza marayika ati ibyo nzabibwirwa ni iki kandi ko ndi umusaza n'umugore wanjye akaba ari umukecuru imubereye ikibazo noneho aratekereje ati ndashaje umugore wanjye arashaje ibintu marayika ambwiye se nzabibwirwa n'iki bizagenda gute ni ukuvuga ngo ukuntu turemye ibintu by'Imana kenshi hari aho bitugora kubyumva kubera ko Imana iturenzeho aho ubwenge bw'abantu bugarukira Imana iraharenga niyo nyir'ubwenge Imana niyo nyir'ubwenge niyo nyir'ubuhanga ni nyir'ubushobozi ibyo tutumva ibyo tutasobanukirwa ibyo tuta ubwenge bwacu budashyikira ku Mana biroroshye kuri Zakariya byari bikomeye umugore wanjye azabyara umuhungu ngo azamwite Yohana ese ibintu birashoboka igihe twategerereje ese Elizabeth buriya yabyara ari muri logique
nkuko na Sara byagenze. Sara nawe yari muri logique. Nkuko na Maria byagenze. Ibyo bizashoboka bite ko nta mugabo nzi bari muri logique. Iby'Imana nta logique. Iby'Imana birihariye. Icisha inzira aho zitari. Aho wabonaga nta nzira. Inzira ikaboneka. Iyo niyo Mana twiringira. Imana yacu ishimwe cyane. Zakariya ajya muri logique. Abaza marayika bizakunda gutarashidikanya muri make. Bene data tureke gushidikanya ku by'Imana. Kuko iyo ushidikanyije kenshi biba n'ibibazo. Yarashidikanije. Nuko. Marayika aramusubiza ati ndi Gaburiyeli. Ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana kandi ntumwe kuvugana nawe ngo nkubwire ubwo butumwa bwiza. Nuko dore uragugura ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza umunsi ibyo bizaba kugeza aha. Kandi ntuzabasha kuvuga kugeza umunsi ibyo bizakuberaho. Kuko utemeye ko amagambo yanjye asohora mu gihe cyayo. Gushidikanya rero ntabwo ari byiza. Gushidikanya ntabwo ari byiza. Iyo Imana ivuze ibivuze, iby'Imana yavuze ni ukuri, iby'Imana yakubwiye ni ukuri, amasezerano Imana yaguhaye izayasohoza, ni Imana itabeshya. Niba marayika ajya akakubwira ubutumwa bwiza bwakire, wijya muri logique. Ngo uvuge ngo ibi narabigerageje byaranze ku Mana ntabwo byanga. Imana ishimwe. Agubwa ururimi abaye ikiragi kubera ko yashidikanije. Ngo abantu bategereza Zakariya batangazwa n'uko atinze mu rusengero. Yatinzeyo. Gutindana n'Imana. Yatinzeyo abantu babonye atinzeyo. Batangira kwibaza se Zakariya ko yatinze. Ariko ko ahantu yari ari bari bahazi, ahubwo ati buriya wa Imana yamusuye. Gutindana n'Imana ni byiza. Maze asohotse ntiyabasha kuvugana nabo, bamenya yuko hari icyo yerekewe mu rusengero, akajya abacira amarenga, akomeza kubikiranye. Yarasohotse barabimenya. Babona ntavuze, babona atangiye guca amarenga, barabyibwira bati yahuye n'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo wahuye n'Imana biramenyekana. Imana yacu ishimwe. Iyo wahuye n'Imana by'ukuri mukahura biramenyekana. Iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe muri wowe biramenyekana. Abantu barabimenya kubera ko urahinduka. Urahinduka, ugahindura imikorere, ugahindura imivugire, ugahindura imyitwarire, abantu bakavuga ati ibyo ari byo byose yahuye n'Imana. Mwene data ndakwifuriza guhura n'Imana. Imana iyo yamusuye ikagira icyo ikora, abantu barabimenya. N'Imana ihindura amateka. Imana iyo yaguhinduriye amateka, abantu barabimenya. Ntabwo bihishira, ntabwo ikora mu rwihisho. Iyi Imana dusenga ntabwo ikora mu rwihisho. Iyo hari icyo yakoze, abantu barabibona. Mwene data ndakwifuriza ko Imana igira icyo igukorera, abantu bakabibona ko hari icyo yagukoreye. Imana yashimwe. Ni Imana ikora bikagaragara. Ni Imana ikorera ku mugaragaro. Ni Imana ikorera mu mucyo. Imana yashimwe. Ngo barabimenya. Barabimenya ko yahuye n'Imana. Barabimenya, barabibona. Barebye ukuntu azotse. Barebye ukuntu ari kugenda aca amarenga. Baravuga ati yahuye nayo. Mwene data ndakwifuriza guhura nayo. Imana ishimwe. Ngo iminsi y'imirimo ye ishize asubira iwe. Bukeye umugore we Elizabeti asama inda. Abihisha amezi atanu. Aravuga ati uku ni ko umwami Imana yankoreye mu minsi yanjye yandebagamo ikanteturura mu bantu. Ibyo Imana ivuze irabikora. Elizabeti asama inda, yari mu zabukuru, yari umukecuru, bimubera igitangaza,
bimubera ikintu gikomeye ngarabihisha abihisha amezi atanu yose yarimo yibaza ati se mana yanjye n'ingano yanjye nuko umeze azambona mbese no kwango nawe muri yandi magambo ukuntu yabyakiriye nyine yamubereye amayobera ariko afite umunezero mwinshi cyane afite umunezero mwinshi cyane avuga ati imana burya yarandebaga kwakurira kwanjye yarabibonye agahinda kanjye imana yarakabonye nubwo byatinze ariko imana yarabirebaga mwene data nubwo ikibazo cyawe cyaba gitinze ariko imana irakireba humura humura Elisabeth ati burya imana yarandebaga yarabibonaga yari afite umunezero mwinshi cyane nubwo byatinze ariko imana yarabirebaga imana idufashe cyane mu bibazo tujye dukomera mu bigeragezo dukomere kubera ko imana ibibireba imana ishimwe arishima ibyo imana yavuze irabikora bene data ibyo imana ivuze irabikora amasezerano nawe yatinda arasohora tureke gushidikanya twe tumwe mu mana ikintu nakunze ngo Zakariya akiri mu murimo w'ubutambyi mwene data guma mu murimo w'imana n'imana izagusanga komeza usenge n'imana izagusanga akiri mu murimo agikora nubwo yarashaje nubwo bari bakuze yarakiri mu murimo niho imana yamusanze mwene data ndakwifuriza ko imana igusanga mu murimo ukibihagazemo neza ukibirimo n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ukibirimo imana izahagusanga mwene data imana ijya idusanga tukiri mu murimo imana ijya idusanga tukiri mu gakiza tukibihagazemo aho niho imana idusanga ikaduha amasezerano kandi ikayasohoza tukibihagazemo iyo niyo mesaje y'uyu munsi Zakariya akiri mu murimo w'ubutambyi akibikora akinjira mu ihema ajya gutamba akijya kosereza uwiteka imibavu akibikora akibirimo akibikunze nibwo Gaburiyeli yaje imana ishimwe mesaje ni ngo tubigumemo tubihagararemo tukibirimo tukikorera imana tukiyivugira tukiyisenga tukiyubaha buri wese mu mpano ze ukiri umuririmbyi mwene data ukiri muri iyo korari haleluya niho isezerano rizaza ukisenga mwene data ukiri umunyamasengesho imana idusobanurire ukiyikorera ukiyifite inzara n'inyota ukiyishaka ugishaka imana n'umutima wawe wose aho niho imana izagusanga imana ibaha umugisha bene data kubwo kumva ijambo ry'imana ni ukuvuga ngo tukibirimo neza tubihagaze mu gakiza neza aho ngaho niho amasezerano adusanga kandi amasezerano y'imana agasohora reka dusenge mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ridufashije cyane ko tugomba gukomeza kwiringira mana tukabihagararamo neza mana kuko tukibirimo tukibihagazemo aho niho marayika dusanga aho niho dusanga mana ukaduha amasezerano kandi ukayasuhuza iri jambo rifashe bene data baryumva bene data bazaryumva kuri Kwizera Yesu TV abo ngabo nabo bazafashwe naryo twese mana umwuka wera akomeze kutuyobora tubihagararemo neza nawe uduha amasezerano mana kandi nukuri uyasohoza icyubahiro kikaba icyawe urakoze rero nawe akomeza kwihesha icyubahiro muri byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.